Bose muyobozi, umwana w'Imana, mituweli ku gihe, neza ku gihe. Ngiye kukubaza ikibazo cya mbere: ninde Ngiye kukubaza ikibazo cya mbere: ninde wishe se wa Yesu, se wa sokuruza wa Yesu? Ninde wamwishe? Hey. Urambaza uwamwishe se? Ninjye wamwishe sha? Ine nyirakuru wawe, uzagenda ubibaze so, njye ntabwo ari uko nteye. Ndapfuye. Mo kirakubitira umuwajyana umutezi We, ndapfuye no. Menya ari n'inzara ndwaye pe. Ayayaya, mo kiratereruma, ariko nabibonye impamvu menya ntarwaye nikanze ubusa. Halo, tuvugana? Okay, yego niwe, ntabwo wibeshye. Wowe inde turi kuvugana? Yeee, nagiraga mbabwire ikibazo cyanjye mfite. Ii, nazindukiye kuri umudugudu, arangije anyohereza ku rwego rw'akagari. Dore n'ubu ngubu nicaye ku biro byanyu n'urwego nguru naruza. Oh my days. Urwego nguru ndarufite n'amadokima yose ndayafite, ahubwo avayo undebe vana vuba rwose. Yambabaje cyane kubona jyewe rwose bimera kuriya. Njyewe ifatanye ibasumbira igihe eshatu. Bose muyobozi, umwana w'Imana, mwumve y'iki? Mituweli ku gihe, ejo heza ku gihe, abana barya neza, unyumve y'iki? Urekane n'uyu mugitifu wagira inzara yaramwishe. Kawukwemo n'inzara y'ukwa kane, dore ko yanakwishe. Akishwe n'ubuhoro wa mbesire we. Kicwe na mugiga shawo gahambirwa, jyewe ubonye ngo ndakicwa n'iki? Gasambere n'umusambi wa gisambo gisambi kikaguturikana. Ese ubundi uwo mugitifu inyuma ko atari kutwibwira we nuwahe? Baba we, iyi nzara yo ugahamba yo ugaheka we, apfe nawe usoresheje uno musoro, dore ko abandi batanga umusoro wange ari uw'ubucuruzi, njye nkaba ngiye gutanga uwo gusoresha we. Njye reka nze mugire Mana mbabarira, njyewe ntarapfa pe, kuko ibi ntabwo bibaho. Zamuka zo gahamba sha, kambaze nanjye n'umusoro, nanjye reka mbazane nk'umusoro w'igihugu, ubundi mbone kubasoresha nyuma byatunganye. Nanjye reka mbaze Uyu mugabo. Sha, yewe isoko ngeze kuri wese inzara igashira, uyu muntu uvangiye y'abantu bawe sha, ibi bintu ntabwo bisanzwe amenya ari uyu muntu uvangiye. Abandi bavuga ko bapanga bizinesi z'ubucuruzi, amaduka n'ibindi bitandukanye, none nanjye nishingiyeho gusoresha wese, kandi nazo zikaba izanjye zubatswe n'ibitaro byo kwa muganga. None nanjye reka nze mpangane n'abantu, nigira umutaraveri wabo nyagukuraho ntacyo wazi. Oh my days. Ko mbona uri kugenda ubungabunga hano, zino wese ni izaso cyangwa ni iza mama wawe? Ubu ngubu zino wese aka kanya zifite na chef de bandi hano, ugomba kwanya wampaye inoti y'1000 kandi ntabwo usubiramo. Niba ubyanze amabyi wose ntabwo hano izi we. Umva rwose nkubwire, jewe rwose ndakubwira, ubwo ni amafaranga afite mu mufuka, keretse wenda nyaguhaye kuri mama. Umva, si mpamvu namubwira, kandi reka nguhe amategeko y'izi wese. Ni ukuvuga ngo abantu barya umuceri bareba mu majyepfo, abarya inyama mu majyaruguru, mu burasirazuba barya agatoki gatogosheje, mu majyaruguru ni amateke. Ngufata waneye mu b'inyama, yohereza kuri momo vana vuba. Reka nkubwire nimero yanjye: 0786764103. Ngaho injira. Zihenze kurusha ikibanza naguze i Kigali. Ariko hano kumenya si ubuntu namara nari ndwara, ndikumva nibagiwe we kubera amazi ninageye. Yesu we, ninageye. Jesus is Lord. Watata, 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 urabona hano ni mu kibanza cyacu cyangwa ni icya nyoko? Banza kubaze, waba ushinzwe iki? Uri umukozi, umutereviziyo, ushinzwe umuganga, tubimenye. Ko abaganga bashinzwe kuvura abantu, ushinzwe kureza n'abantu ushinzwe kunywa, ukababuza uburenganzira wowe. Akumira ni imvunja koko. Umva nkubwire wa mujinga we. Njye hano umva umuganga atera inshinge abantu mu kibuno cyangwa ahandi hose. Nanjye ashinzwe gusoresha wese. Kandi wowe ukuntu ndi kukureba mbona uri kureshya. Menya amabya rero yatumye ureshya gutyo pe. Jesus is Lord. Mbabarira, mbabarira, basanga mfite amasenge. Akunze kumubabara, kuko ndakubwira. Uzabaze sha. Uranera senyi sase iyi fumbire imodoka twishyura tuyikuye i Kigali ije gupfa kugura ifumbire. No, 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 no. Ukuntu kari gukaraga ububuno butari hari. Ubwo bunyo badakira ngo nayanjye. Ubundi akagabo kareshya nka simukadi ya Ford kakamenya ubwenge ubundi. Kandi unyumvire, agatuza kadegaje. Bombo clap. Ishuri cya mbere cyo leta niyo yagutoye, iyo yagutoye, nyina nyoko yakubyaye, yagutoye. Gusa nkawe burumvi. Umva nkubwire, buri tegeko rigira itegeko, nanjye niyo mategeko yanjye. Ahubwo tuza ducire, niba uri uhunya ubutura ibyo ushaka cyane. Ukure amagambo ngaho. Ndagenda nshira nawe, ndagura ikibanza, ndagura inka, none ongera. No, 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 no. Bombo clap. Kandi mwana nafi. Wavuye ari kugira. Toka ku manyoko. Hano wese amabyi ni 2000. Kwanza reka nkubwire kugira unabyemeye. Bombo clap. Amabyi ku manyoko. Ye baba we baba we. Bombo clap. Kanye umukiriya kubera amagambo yanjye menshi. None aragiye ko ubusa amafaranga yo kurya no guhaha umugore n'abana ndayakura. Ibi bintu bibaho. Ndamwiruka ya amafaranga yo guhaha ndayabuze, ubusurunduye iki koko? Ngawe rwose garuka mu Rwanda, ngawe garuka rwose. Garuka twumvikane, nta kitunanira turi babiri. Nta kiri butunanire. Bombo clap. Narenza nayagabanyije. Ubyumve nk'ukuri. Gacika amatwi. Akungo dese byo mwige. Ubuza dese zahembuye umukoropyi ukoropa zino we. Nawe nkubwire, nawe nuko gutera amahane ndagabanya kwigita. Ariko se none akumira n'umusuzi w'ifundi. Nigende. Oya rwose ariko umva nyine twumvikane nawe ari kureke dese. Byibura nk'urwa 5 wasi. Urwa 5. 500 yose. 1500 we nkende. Kwajyana iki? Fundi wize hewo ubundi. Nize muri kadigisima. Digisioneri. Harya ku kantu. What? Digisioneri. Wize kwa Diogene. Jesus is Lord. Umva, tuza tuve mu magambo menshi. Ahubwo wowe. Oya, nafite modeste aravunde guma, aravunde pe ihangane aravunde nyagwa. Akundi ubuzi nkabura zana. Des. Karayafite. Kuri mama. Wize kwa Diogene cyangwa kwa Digisioneri. Njye ntabwo bindeba, mpereza amafaranga yanjye. Ngaho nyereka phone kugira umbwire ngo turakura kuri phone yanjye. Telefone nakorega ni umutwe. Ahubwo nkubwire wowe ntabwo uri. Kuko ubu iki kintu si ikirwayi bahu. Reba kariya kantu. No, no, no. Bombo clap. Baca umugani mu Kinyarwanda ngo iyo uneye kwa sobuja ubusuzuguye sobuja. None nawe jyamo bagushyire muri fosi usangire n'inzoga. Kababara inyama y'igihaha. Ngo mubabarire. Banza wumvikane, banza uganire n'abo basirikare bari muri we. Yanyuze munsi y'urugi. Mubwire nimero ya momo yashyireho. Umva gicucu, umva mubwire rero gihe twebwe ntabwo uko duteye. Wagihamba uganira n'izo yo kuba ari ushoboye, ibyo nutaba amafaranga yanjye. Reba shakingi hejuru mo kiri honyora cyo gahonyoka ijisho. Umva rero mubwire, reba kinandi hejuru he. Murangera inkongi wo kajya. Umva rero mubwire, kujya uzamo hano hantu. Ngaho mbwira nimero zawe zo muri mumu aho ngaho. Reka ngwere nimero yanjye yo muri mumu yashyireho. 078 67 64 103 7. Ayo mafaranga tuyashyireho ubundi uhita usohoka. Ngaho rero reka turebe ko na SMS numva ubundi wayasunitse wowe gahamba. Bombo clap. Ndabona yaje sha cyangwa uyobeje menshi ko numva SMS iri guhama ivu. Ndabiko ndi kubibona 5 ko twakivuganye nicyo. Ngaho sohoka sha ibyo ngibyo muzajye mubyita. Ndazikoropa nkanaziraramo. Ariko ubimenye. Bato w'Ikinyarwanda wimenye umwana amenye umukungu uzahora n'umutwe. Yewe uwimye umwana wose urabona uri umwana kuri akagabo kagwingiye. Nayo saramwitangiye abo yitangiye abonye ibyo bamukoreye. Amafaranga niyo ayoboye jyanda. Bombo clap. Amazina yanjye banyita Gabirano Comedy cyangwa se Gabirano TV Show. Aho hantu muzajya musanga ibihangano byacu ku bantu mutatumenyereye. Ndi kumwe hano n'akagabo, ariko si akagabo, ni urugabo runini, kuko ni ukuvuga ngo iyo imvura iguye saa 6 imugeraho saa 9. Kubita imirongo ya Ni niyo nkuru Deo muramuzi, musanze mukunda. Kora subscribe kuri niyo nkuru Deo cyangwa kuri Ngabirano Comedy cyangwa kuri Ngabirano Show TV. Ni wa musore wanyu mukunda, niyo nkuru Deo, nora mutubaye tukigali. Kabisa mwese mukore subscribe kuri Ngabirano Comedy cyangwa se TV Show. Tubafite ibintu byinshi bitandukanye, tubafitiye amakuru, tubafitiye comedy ziryoshye, tubafitiye n'ibyamamare bigiye bitandukanye, tuzaza tubibaza no uko bigenda bisanzwe. Ni ibisanzwe rero, icyo usabwa nta kindi, akantu gato barasabwa iki? Subscribe. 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 Okay. Nkuko mbona aka ni akagabo gasekeje nubwo kareshya nkuko Imana yabyanze, kuko ntago ari wabaragize. Subscribe uyikande ubundi ujye ubona ibikorwa by'uyu musaza. Airtel mu kazi kose tubafitiye ibintu byinshi bitandukanye, tubafitiye amasimukadi, tubafitiye amaswapu, dukora imibare y'ibanga ndetse dushyira muri Airtel Money. Okay, ndizera ko mumeze neza mu murenge wanjye wa Cyusa. Twamera neza gute se harimo abagitifu bacumbikiye indaya? Mvanya gitifu Ngabirano, ijambo njya kurenzaho risanga mu bitabo. Muyobo dushyigikira icyaha se? Ikintu cyatumye mwese mbahamagaza hano ni ibibazo bimaze iminsi mu mirenge yanyu uko ari 3. Ndakeka ko muri mirenge 3 hano yari 5, none mwebwe nimwe mufite ibibazo, ndaje twicare tubisekemure turebe uko bimeze. Yego rwose muyobozi. Ishuri mwese mwigize ibinani. Ese animateur. Aha ndabona animateur atangiye kugigira. Niko bimeze rwose tubwiye. Akajya nadusobanura atubwira ibintu ukuntu twabaye nabe. Hari abanyeshuri bakekwaho ibiyobyabwenge. Hari uwaba yibye? Nyumvira idage ry'umwanimateri ndagasa. Bombo clap. Kuki? Ndavuze ngo umwanimateri mu kigo twese twemera. Yagize ngo ari ibindi uvuze. Rwose animateur dusobanurire niba hari umunyeshuri waba uricuruza. Aha mubajije ikibazo cyiza. Rwose animateur dusobanurire. Kugira ngo mbabwire umuntu uzafatanwa ibiyobyabwenge mu kigo tumutema. Bombo clap. Nasushishije. Wakoze iki? Ndavuze ngo ibyo uvuze bitugirirweho. Wakoze iki? Bakandi rwose animateur nawe urarengera. Reka nanjye karaka. Ndabona mwabihinduye komedi ariko. Baragira kongera kuvuga karisanga mu bitaro. Bombo clap. Uvuze ubutaro bw'abanyakibunga ariko. Gufa bimaze pe. Uko wajyanye wabyaye koko. Mugenzi wanyu mba. Reka nanjye. Haragira kandi kavuga. Mwana yanjye. Ibi biriti koko. Ako kiriya gitipe ko kitazara. Cyangwa mwari materisi ayicitse wadahe. Ese wumvaga buriya baze wakintu. Buriya bwongereza nivugishaga wumvaga buri kuva. Warujya no kuzitomora waruntu we. Kuzananye icyaka. Niba mwari materi. None ubu ndumva ndi nk'inkuba dona. Nanagusumbye njyewe. Ahubwo niba ushoboye n'ibi ngibi gushyiramo n'akantu. Materi noneho none nanayica. Mana nyagasani teba ntabwo abanyeshuri zagegwe. Oh my God. None aratwica birarangiye we. Aratwica. Bombo clap. Inyara n'inkari ndazibuze none mbonye abanywa urumogi. None ngiye guhangana namwe. Matema mu kigo cyanjye. Bombo clap. Uko bya bintu biri seri? Biri seri. Turashize none ndagazwe. Izi nkari ko zikomeza kumbangamira koko. Izi nkari nazo. Kugabanya kunywa pe. Komera no mutuzikunda. Yesu! Gusa ntugire ikibazo. Cyo ndaje ndagisubiza sha. Ngaho genda, maguru mabi nk'ayasarwaye. Umva rero judge, uyu muhambana ari guhama avuga ngo agiye kunyara, agiye kunyara. Ashatse kuvuga ko twebwe izi dufite ari amatiyo. Uruhinja n'akagare n'akavaye. Ariko uriya animateri ntiyazana ibintu by'amagambo. Ndakwereka ikiri bube. Nkubwire wadagewe ushaka gucyaze twabahinduriye wakintu sirira ibyiri bari. Umva none nkubwire uyu munsi tugiye guhangana n'iriya dage y'umwana materi turahindura ubuzima tuyikome amafupa wakintu. Mwa banyeshuri murakabye gute se mwa? Ubu se mwanyishinze animateri muramubwira ubwo turi na mwarimu ntacyo dutwara. Sawa reka dukomeze. Bagiye kuri asemu. Rero animateri hari ijambo ari bubagezeho. Mwitware neza tube tunatera akaririmbo ku buryo ari buze. Yego mwana. Ngabirano Comedy.